ihohoterwa mu muryango n'imyitwarire ikamije kwigarurira ndetse no gutegeka ku mbaraga umufasha wishakiye bibabaje cyane. Ihohoterwa mu muryango ni ibintu bibaho kenshi, byibuza byagaragaye ko umugore umwe muri batatu ndetse n'umugabo umwe muri bane bemeje ko bahuye n'ihohoterwa rikabije cyane ry'umubiri bakorewe n'umufasha w'akadasohoka bashakanye igihe kimwe mu buzima bwabo. Ihohoterwa rishobora kuba iry'umubiri ariko rishobora no kwigaragaza mu bundi buryo butandukanye. Ndabasoje kandi mbaye ikaze hano kuri M250 TV, iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Ni mu gace twahariye iby'imirere ndetse n'umuryango muri rusange. No munsi rero twabategura ikiganiro kigiye kuvuga ku bwoko bw'ihohoterwa rikorerwa mu muryango. Ngiye bakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire psychologist. Mbaye ikaze. Ihohoterwa riba mu bakundana ariko kandi rishobora no kugiraho ingaruka abana, abasaza n'abakecuru cyangwa se abandi bagize umuryango. Ibi ngibi rero byitwa ihohoterwa cyangwa se nyine urugomo rwo mu muryango, domestic violence. Reka turebere hamwe inyungu zo kumenya ubwoko butandukanye bw'ihohoterwa rikorerwa mu muryango. Kumenya neza ubwoko butandukanye bw'ihohoterwa ryo mu muryango bigufasha cyane kumenya ibimenyetso byaryo ndetse no gufasha uwaba wahuye naryo. Ubwoko buzwi cyane rero bw'ihohoterwa ryo mu miryango harimo urugomo rw'umubiri, physical violence. Ubwoko bw'ihohoterwa riboneka cyane mu miryango rishobora kuba gufata mu mashati cyangwa se mu ijosi undi, gusunika cyangwa se guhutaza ku bushake uwo mwashakanye, gukubita urushyi cyangwa se ingumbi n'ibindi bisa nkabyo, gukomeretsa cyangwa se gutwika umuntu, kubuza umuntu ibyo akeneye nk'ibiryo cyangwa se biryamirwa, ndetse hakazamo no kubuza umuntu ubufasha igihe arwaye cyangwa se yakomeretse. Ubundi bwoko bw'ihohoterwa ni ihohoterwa rishingiye ku gitsina, sexual violence. Gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato cyangwa se gufata ku ngufu biri mu bwoko nyine bw'ihohoterwa ribabaza cyane abagore, nibo bagira ingaruka nyinshi ugereranyije n'abagabo. Ubundi bwoko bw'ihohoterwa ni ihohoterwa mu by'ubukungu. Ahangaha niho uhohotera yifashisha umutungo ubuzima ashaka kugenzura uburyo bwo kwiteza imbere cyangwa se kumuhagarika kubona amafaranga. Ashobora kandi gukoresha amafaranga y'uwo mugenzi we nyine bashakanye we mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Irindi hohoterwa ni hohoterwa mu bitekerezo ndetse no mu marangamutima, emotional violence. Ahangaha ni ukubabaza umuntu. Ibi ngibi bishobora kumubwira amagambo mabi nyine, kumutera ubwoba, kumuhoza ku nkeke, kumuhoza ku marangamutima mabi nk'agahinda, ubwoba ndetse no kwigunga. Hari irindi hohoterwa ryo kubuzwa kugira aho ujya cyangwa se uwo muvugana. Ahangaha ni uburyo bwo kwirinda ko hagira umuntu umenya ibibazo byawe. Abahohotera muri ubwo buryo bashobora kuza abo bagenzi babo, kuvugana n'abavandimwe babo, inshuti cyangwa se abakozi bagenzi babo. Ubundi bwoko bw'ihohotera ni ukuneka ndetse no guhora ugenda ku muntu atabizi. Ahangaha ni uguhora umuntu inyuma umukurikirana cyane mu bikorwa bye byose. Ibi ngibi bituma ahora yumva ko afite ubwoba, akeka ko ashobora kugirirwa nabi cyangwa se nyine kwicwa. Ahangaha ashobora kuba harimo kumukurikirana aho agenda hose, kwinjira mu nzu ye mu buryo butemewe n'amategeko, gusoma amabaruwa ye cyangwa se ubutumwa bwe mu ibanga, ndetse yewe no kurenga ku mategeko yo kumwegera. Noneho turebere hamwe ibintu bituma habaho ihohoterwa ryo mu miryango. Hari impamvu nyinshi zitera ihohoterwa ryo mu miryango, harimo kudindira mu myigire, gukurira mu rugo rurimo amakimbirane n'urugomo, gukoresha ibiyobyabwenge, imico n'imyumvire itari yo. Aho abagabo babona abagore nk'abagomba kubagandukira, hazamo kandi abana babonye urugomo n'amakimbirane mu miryango igihe bari bakiri batoya. Ibyo byose bishobora gutera umuntu kuba nawe yajya ahohotera abandi.
Reka kandi turebe ibimenyetso by'ihohoterwa ryo mu miryango. Ibimenyetso bishobora kugaragaza ko umuntu ari mu rukundo ruri mu ihohoterwa harimo ibikomere ku mubiri cyangwa se ibimenyetso byihishe, guhorana ubwoba mu maso y'uwahohotewe, guhora yisobanura ku myitwarire y'umufasha we mu ruhame, kubura ububasha bwo kugenzura umutungo ndetse no kugabanya guhura n'abavandimwe ndetse n'inshuti. Ushobora kuba wibajije ute se n'ubuhe buryo bwo kugera cyangwa se gushaka ubufasha igihe umuntu ahura n'ihohoterwa. Gutekereza kuva mu rukundo rurimo ihohoterwa bishobora kuba bitoroshye cyane na busa, ariko bifite inyungu nyinshi igihe bibaye ngombwa ko bikorwa. Ibyo ushobora gukora rero harimo gukora igenamigambi ry'uburyo wabigenza. Ahangaha kumenya aho wahungira n'abantu bakubera begamirwa ni ikintu cy'ingenzi. Kubika ibimenyetso by'urugomo n'irindi hohoterwa iryo ari ryo ryose ukorerwa. Ahangaha harimo nk'amafoto y'ibikomere, ubutumwa bugufi cyangwa se imeri zerekana ihohoterwa ukorerwa. Harimo kandi kuvugana n'inzego zitanga ubufasha, ubuyobozi, abajyanama mu by'ubuzima bwo mu mutwe, polisi, isange one stop center n'abandi. Ahangaha bose ushobora kubegera ukababwira ibikubaho. Mugana ku musozo, niba wowe cyangwa se ukunda ahura n'ihungabana ryo mu miryango, gushaka ubufasha hakiri kare byagufasha kurinda ubuzima bwawe. Ushobora kuduhamagara cyangwa se ukatwandikira ubaye ukeneye kuvugisha inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse no kwegera inzego z'ubuyobozi bwagufasha. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Ni mu gace twahariye imirerere ndetse n'iby'umuryango muri rusange. Nibwo wadukunze kura like, kura subscribe kandi nibwo utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro tugenda tubategurira ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Udufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Habaye hari igitekerezo ushaka kuduha cyangwa se ikibazo, no kutwandikira muri comment nabyo birashoboka kuko turakubona tukagusubiza. Ibyo bakusanyirijwe ingibi kandi wabibagezagaho ni Muhire Psychologist. Naho gutambuka ikindi kiganiro.